Kuki abantu babiceceka? Ese umuryango mpuzamahanga ni Ugahagarara hehe ukavuga ko ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira nabi Abanyarwanda? Kubitwa ntutangire kuboroga. Mu bihugu bigize East African Community yakomeje kuba mutwe nyuma yaho wa mutwe ufashe Goma. Yagoranye kuko perezida w'Uburundi akomeje kwifatanya na Tshisekedi, avuga ko ng'umutwe wa M23 utabaho, ahubwo u Rwanda ruri kwigarurira udushe twa Kongo. Tureke kwitana abamwana kuko turi umwe. Turwanye umwanzi w'ishanga n'umurozi wo mu kirambi, ibindi byose bizajya mu buryo. Tureke kwitana abamwana kuko turi umwe. Turwanye umwanzi w'ishanga n'umurozi wo mu kirambi. Yo, burya koko nibyo, umwanzi w'ishyanga ameze nk'umurozi wo mu kirambi, yaratwinjiriye koko. Mbega umuzungu! Hanyuma se nitumurwanya tugafatanya koko, amaherezo azaba ayahe? Ibindi byose bizajya mu buryo. Mu kiganiro yagiranye n'abadiplomate niho yatangaje amagambo akomeye, aho yavuze ko bashobora kubaho intambara mu karere k'ibiyaga bigari, aho yavugaga ko bizaturuka ku Rwanda. Mu magambo ye yivugiye ko ngo bafite amakuru ku Rwanda, ngo nyuma ya Kongo hazakurikiraho Burundi, ibintu byatunguye abantu batandukanye. Tureke kwitana abanywana kuko turi umwe. Turwanye umwanzi w'ishanga n'umurozi wo mu kirambi, ibindi byose bizajya mu buryo. Tureke kwitana abanywana kuko turi umwe. Turwanye umwanzi w'ishanga n'umurozi wo mu kirambi, ibindi byose bizajya mu buryo. Mu magambo yiyamye ko hari ingabo zavuye i Burundi ngo ziri muri Kongo, ariko akavuga ko muzagiye muri gahunda yari yashyizweho na East African Community. Ariko turabizi neza ko izo ngabo zitagihari. Ukibaza impamvu iz'Uburundi zigihari. Nurusha abantu, umuntu uwo ari we wese yabasha kumva icyo ishatse kuvuga. Tureke kwitana abamwana kuko turi umwe. Turwanye umwanzi w'ishanga n'umurozi wo mu kirambi, ibindi byose bizajya mu buryo. Tureke kwitana abamwana kuko turi umwe. Turwanye umwanzi w'ishanga n'umurozi wo mu kirambi, ibindi byose bizajya mu buryo. Gitare TV Rwanda, subscribe for more. Gitare TV Rwanda, subscribe for more. Kuki abantu babiceceka? Murabibona neza ibiri kubera hafi yacu. Kuki abantu babiceceka? Ese umuryango mpuzamahanga ntubona ingaruka zabyo? Ndababwira ko nibikomeza gutya, iyi ntambara izakwira akarere kose, kuko abaturage ntibazabyihanganira. Niba u Rwanda rukomeje kwigarurira ibice by'ibindi bihugu, ndabizi ko ruzagera n'i Burundi, Des jeunes réfugiés. kuko ruri gutoza urubyiruko rw'impunzi rukabaha intwaro. Ubu ruri no kubohereza mu ntambara muri Kongo. Umunsi umwe ruzabohereza na hano mu Burundi. Ntituzabyemera, kandi intambara izakwira hose. Uwo mugambi wabo turawuzi, ni uko bari gutegura gutera Uburundi. Et Heureusement, les Burundais sont avertis. Ku bw'amahirwe, Abarundi ndababuriye. Communauté internationale Ugahagarara hehe ukavuga ko ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira nabi Abanyarwanda? Ni ukubitwa, ntutangire kuboroga. Murabibona neza ibiri kubera hafi yacu. Kuki abantu babiceceka?